Turadubu kwa litubi. Umutekano muke uterwa n'indaya ziba muri aka gace ka Nyagatovu mu mudugudu w'Urugwiro ndetse ubusinzi ngo nabwo bukaba bwarahawe intebe ngo bityo urugomo muri aka gace ngo bigahita rwiyongera. Ibi byabaye impamo ubwo BTN TV yagiraga muri aka gace igasanga umukobwa ukora uburaya arimo aravirirana amaraso ngo bitewe n'uko ngo yari yaramukiye mu kabari ahasaga saye neza amanywa abanyira kabari bakamusaba kuba yatahangwa akanga guta uko yaratangiye guteza umutekano muke ngo bityo insoresore ebyiri ngo zikaza guterura uyu mukobwa ngo zashaka kumujugunya hanze mukobwa ngo bakamukubita igipfunsi cyo ku munwa umunwa bakawusatura yagera hanze akabatura amabuye akagenda akaminagura ibirahure byose byari biri kuri uru rugi rwo kuri aka kabari akabijanjagura akanakubitaguramo ibipfunsi ibi birahure bigakata uyu mukobwa imitsi bityo amaraso akadudubiza hafi kumushira. Uyu mukobwa wagaragaragaho ubusinzi bukabije mu magambo atumvikana neza ibi ngibi nibyo yavugaga. Napfuye ngo ni mu marimbi gute si ku marimbi umuntu yapfuye ku giti ntabwo ari njye bajugunya aramwirimbi ku byanjye ukuri sura wayigize ubibanga ubise no kugira ngo bagiye kunjugunya mu irimbi wowe ntabwo ndi bugugane umuntu ubwo twanavuga ibyo ngibyo ibirahure ibirahure no kwicara harimo difference ko bangize ntabwo biri burangire baratere ngo bajugunye mu irimbi ngo napfuye niba mwicira abantu mukabashyira mu irimbi wababujije kuva kare wowe sinakwinginze ngo ugende kuva kare oya yewe nakubwiye ngo bamwe mu baturage kandi bari bahuriye baje kureba iby'iyi mirwano yahuje uyu mukobwa ndetse n'aba basore babiri baganira na BTN TV batifuje ko amashusho yabo ajya ahagaragara badutangarije ko atari ubwa mbere ngo ibi birahure byo kuri aka kabari babimenaguye ngo cyane ko ngo ibingibi ngo ari ibisanzwe umwongeye inzoga kandi si ubwa mbere bari bamusanzwe bumuzi oya kandi yakubwira ngo yigeze gusinda yambura imyenda ngo bamushyireho kanda ishatangaje inzoga bamuhaye wazanga nta n'ibihumbi bibiri zunguka ibyo kuvuga ngo ngo ntiwukubise mu kaboko ngo nabisobanu uri muri polisi ibyanjye ni byo ibyo rero ntabwo ari ukumurengera ibi umuntu akwiyenza abantu bose bareba wamukubita nasize arimo arimo kubabwira ngo shyiramo n'akandi karimbo umuziki ndiza mu cyane ndongeye kumanuka umuntu ameze atyo abaturage kandi bakomeza bifuza ko ngo ahangaha ngo umutekano waho wakazwa bizi yaramye Jean de Dieu ni umunyamabanga nshingabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Kimironko aganira na BTN TV nawe yemeje iby'uru rugomo rukunda kubera ahangaha avuga ko babizi ngo ariko bari kugenda bacakisha uburyo ngo iki kibazo bagikemura bafatanyije n'urwego rw'umutekano rwa polisi ngo ndetse n'izindi nzego ngo ku buryo izi nzoga zinywerwa amahanga z'inkorano ngo zacibwa ngo ndetse ngo n'aba bazikora bose ngo batangiye kuba babafunga ibyo abaturage bahuye n'ibyo bahamaze n'izi hari urugomo ruterwa n'ubusinzi n'ibiyoga banywa by'ibikorano ariko tumaze iminsi twaratangiye gahunda yo kubirwanya yo kuri operasiyo aho bituma bimena n'ababituruza tukabashyikiriza polisi ubu icyo ngombwa kuko ubwo businzi bwose ubwo rugomo ruterwa n'ibyo biyoga by'ibikorano abaturage bagenda baduha amakuru aho tumenye tukabifata n'ababicuruzaga tukaba BTN TV yarinze iva muri aka gace uyu mukobwa akiri imbere y'aka kabari ko kuri Beyond Bar ariko abaturage bagerageje guhamagara umuyobozi w'uyu mudugudu w'Urugwiro amara igihe kingana n'amasaha abiri ataragera ahangaha ibyo abaturage bavuga ko ngo gutangira amakuru ku gihe muri aka gace ngo nta kintu biba bimaze ngo kuko ubuyobozi bubumva ngo n'ubusanzwe ngo bukabihorera. Nje ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Uyu mukecuru abaturanyi be batabariza ari mu kigero cy'imyaka 64 yitwa Nyirabasa Bose Tabita utuye mu mudugudu wa Bwishyura mu kagari ka Nyarusazi. Avuga ko akimara kubura be bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi 1994 barimo umugabo we ndetse n'abana bane bari batuye mu cyahoze ari Gishoma ubu ni mu karere ka Rusizi mu murenge wa Rwimbogo. Ngo Jenoside ikimara guhagarikwa ngo yaje kumeneshwa na moramu we ibyari by'umugabo biragurishwa ahita yigira hanze kubera ko atari yarasezeranye byemewe n'amategeko na nyakwigendera. Tabita yaje kugaruka iwabo gusa ngo yageze ku bavandimwe batuye muri Karongi ahageze nabo baramwanga atangira kugenda acumbika mu baturanyi
cyakora avuga ko yagerageje kugera mu nzego z'ibanze asaba ubufasha ariko ntibagira icyo bamufasha ganje mbayeho nabi singira homba inzu n'icumbi n'icumbi ntagari yanjye ubwo ngenda ncumbika nabura yo gukodesha nyir'inzu yansohora ajya kuraraguza mu baturanyi inzu ni y'umuhungu witwa Nyamabumba akaba ari akana kacitse ku icumu ukabaye kayinteje ariko ndamwishyura yo nayabonaga nayamuhaga ubuzima bwanjye kuva navuka ubuzima bwanjye ni bubi nayihakanywe n'umukobwa tuvinda imwe aranyihakana ubuzima bwanjye nanyuzemo ni bubi ni bubi cyane burakabije nari mfite abana nababyaye hara muri Rusizi bana bane barapfa bapfana n'uwo mugabo ahantu yitwa hara ku Gishoma mu Gishoma ubwo rero nza kurandagatana nzi no mu bwishyura kuko bambwiraga ko mama ngo yavutse mu bwishyura nageze rero nuko nkomeza kubungabunga mbura hepfo mbura haruguru no kugira ngo mbone icyo kurya birangora ni amakuru abaturanyi be bahamya bakavuga ko kuyo kubakirwa bityo nawe akabona azajya aryama akaruhuka kuko ngo babona ko nta mikoro afite nyine ni umuntu utagira aho kuba ahatunzwe no guca inshuro aracumbitse nyine nuko tumuzi umva akwiye gufashwa rwose bakamushakira aho kuba kuko ntaho kuba afite acumbitse ubwo yabayimukuyemo bene yo ashaka uku nyine akararaguza nyine nuko agacumbika mu baturanyi arabukwiriye ntago yishoboye pe umubyeyi ni ukuri ntagira ahantu aba agenda acumbika ubwo bamwirukana muri iyo nzu nyine ubwo agenda yongera afata ahandi mbese mu mibereho ye nta nzu yo kuba amafite mumugiriye neza rwose mwamukorera ubuvugizi bakamwubakira nk'inzu yo kubamo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bwishyura yabagaho Faustin avuga ko uyu muturage bamuzi gusa icyatumye atubakirwa ngo ni uko atari ahari bakora urutonde akaba yamusabye ko yaza ku murenge bakiga ikibazo cye n'abakubakirwa nk'abandi uriya si uko atazwi arazwi ahubwo ikibazo ntabwo akunda kuhaba kuko bamaze nk'uyu mwaka bari gutoranya abantu bazubakirwa yari ari i Kigali ntabwo yari ahari amaze nk'umwaka wose mbere rero ya myaka ya 20 simbizi neza y'ibigeze muri 20 ariko we mu hari igihe yagiye imyaka nk'ibiri itatu ndatekereza atahaba ikibazo ni kwa kundi ni umuntu aba adaruva ntabwo ko ari mu mujyi urumva ari hari iwabo ari i Kigali yabaye ari n'ahangaha ukabona umuntu ntari stable ariko ubundi muri rusange icyaba afite ikibazo cyo kutagira aho kuba hajyo twabikozeho kuko hari abo twidentifiye ariko uyu nguyu nakurikiranye asanga we mu gihe babe kwidentifiye ntabwo aranga yari ari i Kigali yiba noneho ari no ku buryo yenda muntu yakwiga kese ye umuntu akaba yamwinjiza mu rutonde nk'abandi mu murenge wa Bwishyura habarirwa imiryango 59 itagira aho kuba mu gihe abarenga 180 bafite amazi ameze nka nyakatsi Akimana Ernest BTN TV mu Bwishyura mu karere ka Karongi Uwayezu Venanti ni umuturage utuye mu mudugudu wa Ragwe akagari ka Karambo umurenge wa Muhazi uvuga ko mu mwaka w'2017 yandikiye Perezida wa Repubulika amusaba inkunga nyuma akaza kumenyeshwa n'uwari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhazi ko inkunga ye yaje ariko ntiyayihabwa ngo kuko inshuro nyinshi yagiye kubaza iyi nkunga ku murenge bamubwiraga ko bahuze bakamusaba kugaruka kugeza ubu akaba yibaza niba umunyamabanga nshingwabikorwa wayoboraga uyu murenge yari yemeye kumugezaho inkunga atarayibona yarashubije intwerere ngo ntabwo yishyuzwa ngo nimukubwe inkunga ngo ntayibone ngo ntabwo wayimwishyuza mubaza niba abampaye inkunga bari beshye cyangwa se niba yarabyemeye atarabyakiriye banye kubahwa nasabaga ko narenganurwa rwose yaransuzwe cyane ubwo nagiye ngera hose nsaba gufasha bagiye bamuhamagara bati ko himo kimuturage akabasubiza ngo umuntu ngo ni umurwayi kibazo mfite umuyobozi w'umurenge wa Muhazi niwe bayishyikirije ko azayima yitwa hanyurwa imfura Egide ubwo akimara kubona amabwiriza yantumiye mu nama ku murenge ngeze ku murenge yanyerekanye mu nama aravuga ati uyu muntu ati nyakuba perezida wa repubulika yamuhaye inkunga ye ku murenge inshuro 9 nagereyo akambwira impamvu ati ngiye mu nama simpari nasubira ati simpari umunsi mpaye ntabikore
ubwo nyuma yaho aza kumbwira ati ntuzongere kundeba ati ngiye nzakwishakira ubwo nkomeza nsiragira ubukwe bwarinze buba nta kintu amariye yarashubije ngo intwerere ngo ntabwo yishyuzwa ngo n'umukubwi intwerere ngo ntayibone ngo ntabwo wayimwishyuza mubaza niba abampaye inkunga bari beshye cyangwa se niba yarabyemeye atarabyakiriye ukumenya byinshi kuri iki kibazo cy'uyu muturage wa Yezu Vena ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa wayoboraga umurenge wa Muhazi ubwo uyu muturage yasabaga inkunga hanyurwa imfura Egide kuri ubu uyobora umurenge wa Nzige yavuze ko uyu muturage amuzi ngo gusa iki kibazo cye ntacyibuka aho byarangiye agaragaje ko n'uyu muturage atamwibuka nyamara hashize imyaka isaga itanu uyu muturage amubaza ikijyanye n'inkunga yemeye ko yakiriye ayimwemera ntago mbizi ariko ndamuzi umuntu wese njye ntabwo nagira icyo mbisubizaho ntabwo mbizi nta n'amakuru mbifiteho twerere ubwo biba urubanza biba itegeko batanu mutwerere ntiyakwihangana agakora ubukwe bwayo buteguye ubu rero ntacyo bitwaye ibyo byose nimba barazi yabwira ababishinzwe bakabikurikirana ariko ntayo nzi n'amatamuzi kandi ntabwo njyewe nasubiriza urwego rutari mu bushobozi bwanjye ntabwo nabishobora ubusanzwe umuturage wa Yezu Venani akaba ari yatsi inkunga kubera ko atari yishoboye kuri ubu akaba ari umugabo w'umugore umwe n'abana babiri bakaba bacumbitse nyamara muri iyi nkunga yari yemerewemo n'icumbi Fulgence Mubashankwaya BTN TV karere ka Rwamagana mu murenge wa Muhazi